Muraho. Witwa nde? Nsabuwera me. Nitwa Nyirabakunzi Marie Grace, ni umumama utuye Rwamagana. Ngeze mu rugo rwo kwa umuvandimwe Meyeri, ararwaye, twifuje kumusura. Twifuje kumusura nk'abavandimwe, tukamuganiriza, nuko tukamwegera, tukamubaza uko byagenze. Murabona ko afite ikibazo rwose, yararwaye kandi abimaranye iminsi. Bakwita nde? Nitwa Nsabuwera Miyeri. Nitwa Nsabuwera Meyeri, afite ikibazo cy'uburwayi, murabibona namwe. Byaje gute? Tuganirize, tubwire ukuntu byaje, ukuntu byatangiye, se ubana nabyo ute, abo mubana babyakira gute, ubyumva gute muri makeya? Nyine ngewe ukuntu byambayeho, nahanutse mu giti nyine nisanga nyine umubiri wose udakora. Ubundi nyine byari bihereye hano gutya, gusubiza hasi nyine nta gukora, ari nk'ikintu kirambaraye aho ngaho. Noneho rero bigenze bityo, ubwo njya kwa muganga, tujya i Nyagasambu, tujya n'i Rwamagana, biba ngombwa ko banyoherereza na CHUK. Ngezeyo rero banyambika sima, ndaza nyine banyohereza i Rwamagana, nyine ndaharwarira mumara umwaka n'amezi 7, ari ubwo buzima ndimo. Ubona ubwo uburwayi bwawe ubana nabwo, abo mubana babyakira gute, se mubanye mute, ubona batageraho bakabyinubira, ubibona gute wowe? Barabyinubira ariko barihangana, none se ko ari bwo buzima nyine, gusa biragoye. Kwihangana nabo kandi barihanganye, urumva imyaka yose bimaranye ntabwo ari ibintu bibagoye, barihangana. Ariko noneho se wowe urabona wumva ugize nk'Imana ukabona nk'umuntu wagufasha, urabyumva gute, yagufasha gute iki? Se ukeneye abantu bazajya baza kukuganiriza ko natwe twabikwemerera tukakuganiriza, ariko se urumva mu inkunga ukeneye cyane yihutirwa cyane umuntu yagufasha iki? Ikintu umuntu yamfasha rwose ni utuntu twinshi tugiye dutandukanye, nk'imyenda, mbese n'amasabune se, mbese ni ibintu byinshi sinzi. Urakoze cyane. None se ako kagare twabonye kugendera mu igare, waribonye ute? Ryakugezeho ryari? Muri icyo gihe wari umaze umurwayi, ryakugezeho ryari? Rigufasha gute? Igare ryo ryangezeho ndimaranye nk'imyaka 5 n'amezi. Rigufasha iki mu burwayi bwawe? Ubona rigufasha iki? Ntarifite nta kindi, nta n'umuntu wajya nterura, none se ko nivana ku buriri nyine nkarijyamo nkajya hanze nyine, urebye riramfasha nyine. None se ukiva kwa muganga, wavuye kwa muganga urifite cyangwa wabaye mu buriri kugeza ubwo ubonye igare rikajya rigufasha noneho kugira ngo ugere nawe hanze? Yewe nageze i Rwamagana nyine, ubundi itorero niryo ryari rigiye kurigura, ariko nyine i Rwamagana barabutanga, babutanze rero nyine nagezeyo hashize nk'amezi, n'amezi make yashize bahita bayatanga nyine nanjye bararimpa. Nuvuga ngo wavuye kwa muganga igare ryawe urifite, noneho ubu ngubu biravuga ko igare ryawe se ubona rigifite imbaraga zo kukujyana, se rirakuze ku buryo ryasimburwa, bimeze gute? Yewe rirakuze, ariko rero nuko ntajya nkunda kugira ahantu njya, ariko rirakuze. Urakoze cyane rero. Mama se we ntabwo twagira icyo tukubaza mama, nawe reka twagira icyo tumubaza mama, reka tumumwegere nawe tumubaze. Mama uraho neza? Yego, twaje muri runo rugo rwawe rero, twaje gusura, twamenye ko hari umuntu urwaye bikomeye, ariko ari aho tubonye ari aho abyakire yishimye. Mwebwe mubana nawe mubyakiriye mute, mumufasha mute? Kumufasha nyine biragoye, nk'ubu ngubu amaze iminsi yararwaye diyare, dore ibiryamirwa bye biri hariya ku rugo, nari bubimese ariko sinahabaye, sinahiriwe, ariko ubu ndaje mbifure. Ubwo rero nyine birangora kubona umuntu ungana gutya wagarutse ku buhinja akitumira hasi agasobera hasi, birangora kuba wamesa icyayi cy'umuntu mukuru, ariko narabyakiriye nyine kuko ni izamu ryanjye, urabona nawe nsiganya. Mama arakoze, yarabyakiriye abana nabyo, kandi nta kundi yabigenza kuko ni umwana we yaramubyaye, byaje bimugwiriye ntabwo ari byo yikururiye. Ariko se noneho urabona mu myaka, iyo myaka yose amaze arwaye, urumva wifuza nk'iki umuntu yagufasha? Ubufasha bwo buba ari ngombwa, Nyine umuntu icyo yamfasha akibonye ntabwo nabyanga. Mbona nk'ubu nanjye mbana n'uburwayi bw'umutima, urumva ko nanjye ntashoboye kumufasha bihagije, ariko narabyakiriye. Ubwo rero sinavuga ngo nkennye iki, nkenutse kuri iki, ubufasha ndabukeneye nyine, kuko urumva mfite n'intege nkeya, intege zo kwifasha ntazo n'izo kumufasha ntazo. Ariko ubundi nyine uranatuzi, ubundi twari dufite ibintu, ariko aharwariye nabanje kwirukanka mu bitaro, urumva yabaye CHK, yabanje Nyagasamba ajya CHK, agaruka i Rwamagana, ndagemura mara umwaka n'amezi 3, ngeze aho nsaba guteka, ngeze aho ngaho nsaba kumuzana, mbanza kujya njya kugura sonde, nkagenda nkumvikana n'abarangura ipaki mu bitaro, bakangurisha kamwe, ubundi ngo ipaki igura 70, urumva sinari buzajye nyabona, ariko n'isonde iruhije ifungwa inyuma, kuko iyo mu nda yari yaramunaniye, barayimuteye aravirirana hafi gupfa. Ubwo tukajya tugura ifungwa, babanza kujya bayiduhera 7, tukayitumira i Kigali, tugeze aho ngaho tubura uyiduha, ndabireka mbese. Ubu ngubu bakoresha agakombe gatoya agasuka mu kadobo, niko tubayeho. Ubu aye baje kuyibona mwakujya mukayikoresha, cyangwa ibyo akoresha na byararangiye, ariko ibyo akoresha nabyo ntacyo bimutwaye. Yarinyariraga akarwara ibisebe, buriya akabuno ke n'ubunogo, akadobo uko kari ntago yumva neza, ariko iyo zimukundiye zikagera mu kadobo akazisuka mu kandi, biruta kunyarira muri sonde. Sonde yaramucikaga akinyara ku kabuno, ibisebe bigahita biza, naho hose ugasanga yararwaye ibisebe. Muba mwenyine mu rugo, ni wowe nawe gusa, nta wundi muntu mubana nawe, ni mwebwe mwenyine uko muri babiri? Hari akuzukuru kanjye k'imyaka 10, ariko ubu hari umuntu kagiye gusura. Iyo urebye abo bana babaje muri runo rugo bakabona n'uburwayi bw'uyu muvandimwe, ubona babyakira cyangwa barabirambiwe? Oya, ntago burya winubira ikitari cyawe. Niba banamwinuba bamushyira heza, use wamufata ukamuniga iminsi itaramuniga. Twarabyakiriye rwose, kandi naranashimye Imana. None se ko ari we muntu nari mfite, aramvugisha tukararana mu nzu, mbese tukaririmba tugasenga, wumvise dutaramye wagira ngo turi bazima. Mama, natwe twabasuye, mutubwiye byinshi kandi koko ni ngombwa. Ubu rero natwe tugiye kubigeza ku bandi turi kumwe, nubwo twaje hano ariko hari abandi bantu tubana nabo bazabasura kandi mugomba kubyakira, mukajya musenga Imana nkuko umbwiye uti tugira igitaramo tugasenga. Ugeze hano ntabwo amenya ko ari uriya murwayi umeze kuriya, kubera ko yarabyakiriye kandi azi ko Imana izamufasha. Murakoze rero cyane. Gusigira ukaburira umwana wanjye yarameze nk'utazarama, yakoraga ibintu nyine bizandiza, kuko warushye kera arabishoboye. Kandi mama turamushimiye, kandi umurwayi turamwihanganishije, tuzagaruka kubasura. Murakoze.